Mu buzima bwa high school tubayemo, buri munyeshuri wese aba akeneye gusa neza, bikabakarusha noneho ku munsi wo kuwa mbere. Buri munyeshuri wese aba ashaka gusa neza kugira ngo agaragare neza muri bagenzi be. Kandi icyo byamusaba cyose aragikora kugira ngo abashe kuba ari ukeye kurusha abandi bose mu kigo. Ni my life in high school. My life.